Mpereza, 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 mpereza hano ndebe, mpereza. Ariko se mbabarira, umbwire ko mbwira ukuntu nzajya nirirwa mpinga, nihisha kuya mpingure, nurangiza ibyo nazanye byo gutekera abana ubifata ubijyana ku kabari. Ariko ubundi umutima waguteye wo kujya unywa inzoga ni bwoko? Reka nanjye mvuge, sinjye uguha amafaranga Nta yo kujya. kintu uri kumbwira, nta kintu uri kumbwira. Hari umuhinzi wampaye? Ako ngiki ngiki ni iki narongoye? Yewe, ntabyo nguhaye, ntabyo nguhaye. Ndakunyuzamo ince ebyiri. Genda ujye ku kabari aho ngaho usanzwe ujya kunywera, ugende bagusogongere. Ndakunyuzamo ince ebyiri. Oya, igira ibiryo ngiye nahahiye abana banjye, nurangiza ubyirukankana ubijyana ku kabari. Reka. Akira ngaho, dore. Ako ubu tudodo utu tubiri. Wahinze se? Wahinze? Ntabwo nirirwa mu murima ndi kwicaba amaguru, ntabwo uba wagiye. None uri kumbwira ngo utudodo tubiri waduhinze hehe? Tugere unyereke aho waduhinze. Uzi naho nadusoromye se? Akureka nkubwire, ejo bundi ntabwo ari we wambwiraga ngo nguhe umuhinzi, ngiza ngo njyewe niba mfashe utudodo ngo njye kwigurira agacupa, uri kunzanaho kabiri. Reka nkubwire wa mugore we, reka nkubwire, hajye nzakwereka nshogoza mbere umwondi we. Niba utanze hajya uzamenya nzakora icyo cyo nakora. Imitungo yose urafata wowe ugaca, niba uri kubaka iwanyu njye byaranyobeye. Ariko njyewe utudodo tungana wakuramo 1000 ukansakuriza. Niba usigaje kuza kuzitura n'iyi hene ngo uyijyane, ayibora ngiyi, uyirebe, wirebe, uzibeshye unayikoreho. Dore wazibonye, naraziruhiye we, naraziruhiye. Ninde waziguze? Naraziruhiye. Uzi amafaranga naziguzemo yaravuye he? Yavuye mu itsinda dukorera hariya kuri Edeni, urumva? Niho nagujije amafaranga, ndangije ndaza ngura iyi hene. Okay, zifate noneho zisubize aho muri Edeni. Nzijyanayo. Sinzi ushaka mu rugo iwanjye none. Ihene iyo yabyaye ngurisha umwana nkagura mituweli. Wari wishyura mituweli? Umva nkubwire wa mugore we. Mituweli ntuyamarira mu kabari. Reka Wajya nkubwire. ukajya kugurisha icyo gitelefone cyawe uri kuntunga, genda bari kijya kugurisha, bari kijya. Unyitondere. Ushaka kwihagarikara. Mbonye umujyambiya sha, ndaburiza irera umuneke wanjye. Mbenze ku gafiriti mvuye kurya resitora maze ariko ari tarakamobwe. Ariko kutabira, uzi ko nta bwenge ugira? Bite byawe, nta soni? Iyo tuvuze isuku Tuba tuvuze ibi ngibi. Tugishishwa tuhabetse neza. Uzumva ryari mbese umuntu? Reba, reba hano hafi aha ngaha.